kandi kimba gumusore igituza cyane cy'ibyuma rutegesha rwa kamanzi ndinkwe y'amashyemo gahore mwana wanjye uzabintwari ndagukunda kandi nkunda Rwanda niyo mpamvu ngiye kurugutura uzarubera impano uzabigenzi uzabingenzi wunganira imanzi uzabingenzi wuse kivi kimena mwana wanjye uzabintwari ndagukunda kandi nkunda Rwanda niyo mpamvu Uzabigenzi wunganira imanzi uzabigenzi wuse kivi kimena Kibondo ngiye impano iruta izindi igihugu cyacu Imana yaduhaye tutabiyisabye tutanabihisemo twavutse dusanga turi abanyarwanda dusigasira uwo murage mwiza twahawe n'iyaduhanze dukunze ikatwifuriza ineza ikaturaga umunezero mwana wanjye saro ryanjye ntuzabogora ayo mata y'urwererane mu nkongoro y'ibwami umwami urutabandi yaduterekeye ku ruhimbi ese natuwarangeze imana irenze kuririmba kuwaturukesha iwe muhanzi Muhanzi mukuru ni Mana Mana wanjye uzabintwari ndagukunda kandi nkunda Rwanda niyo mpamvu ngiye kurugutura uzarubera impano uzabigenzi uzabigenzi wunganira imanzi uzabigenzi wuse ikivi kimena Ndagira ngo mbahe ikaze dutakaje iminota itari mike dutakaje iminota rwose igeze hafi kuri 30 ariko niko bigenda ikoranabuhanga ntitujya inama ariko biraza gutuma ikiganiro cyacu kiza kuba kigufi kurusha uko cyari giteganijwe kandi noneho n'amagambo twari kugira maremare tuyagire magufi ndagira ngo mbifurize ikaze aho muri hose General Emmanuel Habyarimana aho ngaho muri Busuwisi muri amumeze neza bituraho turakomeye umisozi umisozi mu birunga reka duhikaze na Professor Bizimana Lauriane nawe ituruze muraho murakomeye turaho ariko virusi yakaze ubundi kugeza ubu ngubu twari byari yari yadusoneye none ubu ngubu wapi hose ni kugira kugira kuzura umugara ariko no kujya dusenga cyane kugira Imana ikomeze turite kandi Jacques Bosco Vancouver namwe muraho mwebwe iwanyu menya icyorezo kitarahageze cyane ya urebye twagize amahirwe niyo mpamvu tubasengera dusengera n'abandi aho byagize cyane ngo nabo bakomere kandi bari uko bagihashya hano byagenze neza kuva bitangira twagize abantu dutakaza ariko bidakabije ku buryo bagomba kuba tutarafunzwe bikabije cyane akazi karakomeje bicya biringaniye Imana yadushyizeho akaboko nuko nuko ikomeze icyo rwose Ya nshuti mukurikiye Radio Rumuri mubonye abatumirwa bacu tugiye kuganira nabo uyu mugoroba mukanya ari mvuze ko hari ingingo nyine ikomeye cyane tugiye kuganiraho ingingo irebana n'intambara u Rwanda rwashowemo na FPR Inkotanyi iyo ntambara ikarangira FPR Inkotanyi itsinze urugamba iyo ntambara nk'uko tubizi yatangiye tariki ya mbere kwakira igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda irangira hari n'abavuga bati ntabwo yarangiye wenda ariko yarangiye yahinduye isura ariko ubundi tariki ya karindwi nyakanga igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na kane FPR ifashe umujyi wa Kigali nibwo nyine yari ifashe igihugu none itangira gushyiraho n'inzego zayo mu gihugu
iyo tariki rakaba ryo twavuga ko iyo ntambara yari irangiriyeho ikarangira FPL itsinze leta y'u Rwanda yari ifite ingabo zitwa GFAR zigatsindwa umuka wari mu gihugu indiyo ntambara itangira cyangwa se itaratangira umuka wajemo iyo ntambara ukugenda iba bikaba byaratumye ndetse na FPL irangirazanya insinzi umuka wari mu gihugu twawukozeho ubusesenguzi mu kiganiro cyabanjirije iki ngiki kikaba ari icya kabiri kije kicyunganira muri iyo kiganiro cya mbere rero twari twasesenguye dusanga ko mu gihugu hari ibintu byinshi bitandukanye byagoye byatumye intambara igorana gutsinda kuba ubutegetsi bwariho mu gihugu impamvu zarimo ndetse n'impamvu z'abantu ubwabo bari mu buyobozi abari mu mirimo itandukanye abarwanaga abari mu banyapolitiki abo bose rero umwuka wari mu gihugu wari ubaturutseho ndetse no mu mateka yabanjirije iyo ntambara byatumye iyo ntambara itera mu gihugu hadakomeye bihagije kugira ngo habe hangana n'iyo ntambara ndetse bagira insinzi uyu munsi ubwo ndi kuvuga insanganyamatsiko turi buganireho uyu munsi turavuga mbese ku nsanganyamatsiko y'inyongera y'umugereka ese hanze ho byari bimeze bite ese umwuka wo hanze ho byari byifashe bite kuko intambara burya irwandwa mu gihugu ariko no hanze hari ibituma iyo ntambara ifata iki cyerekezo cyangwa kiriya hari bamwe bemeza yuko hari bampatse ibihugu bashyize FPL mu mugambi wabo bakayihimba cyangwa se wenda bagasanga aho iri ariko bakayishyira mu mugambi wabo maze bakatuma ifata ubutegetsi mbese ndashaka kuvuga izana intambara iganatsinda kuko abo bayishyigikiye bayishyize mu mugambi wabo bayishyigikiye hari abandi bagira bati mu mahanga leta y'u Rwanda ntabwo yari ifite ubushobozi bwo gukina umukino wa diplomasi kugira ngo ibe yarwanda urugamba mu gihugu imbere rw'intambara ariko irwane n'urugamba rwa diplomasi ndetse n'urwa media ati hanze rwose ibyo bintu leta yariho byarayinaniye hari n'abavuga ko ibyo byose nyine ari uruhurirane izo mpamvu zombi zari ziriho kandi ko zuzuzanye ubwo rero tukaba tugira ngo turebe hanze uwo mwuka wariho iyo ntambara yarwaniwe hanze mu bihugu duturanye mu bihugu by'amahanga imikino yarimo ya diplomasi akaba ari byo tugiye kuganiraho uyu munsi mbere yaho ariko nkaba ngira ngo mbabwire ko mu kiganiro nyine cyabanjije iki ngiki cyari cy'umwuka wariho mu gihugu ubusesenguzi bwagaragaje ko hari ibintu bimwe bitagendaga mu gihugu ndetse aho umusesenguzi Professor Uwizeyimana Lauriane yaje kuvuga ko uruhare rwa General Emmanuel Habyarimana hari ibintu bimwe bitamushimishije ibintu bimwe yasanze ndashaka kuvuga General Emmanuel Habyarimana yasanze bimwe atari byo nkurikije uko yambwiye ko twaganiriye nyine dutegura iki kiganiro agasanga bimwe bamuvuzeho atari byo agasanga ndetse hari n'ibyamukomerekeje n'ibyamubabaje ibyo rero nkaba ngira ngo mbere y'uko dutangiriye insanganyamatsiko ya nyuma tubanze turangize iryo sinde ririmo aho nyine General Emmanuel Habyarimana
ambabarije moje na yari ko hari gihe umenye ngo babanza izina rya y'umuryango mbere yo ko umuntu avuze general ntabwo nawe mu gisirikari ntabwo mpenyereye umbabare n'imbicurika nagira rero ngo nguhe ijambo utubwire ibintu byaba byaragusesereje byaragukomerekeje byaba byarakubabaje mu busesenguzi navuze b'ikiganiro cya mbere kugira ngo tuze kubona uburyo dukora icya kabiri nyina ku kantu kavuyemo ijambo ni ryanyu General Habyarimana Emmanuel. Urakoze umunyamakuru Simpunga Loizi, ndagushimiye rwose, nshimiye na Radio Urumuri kuba mwemeye ko tubana n'abashyitsi bose mwavuze uko ari babiri. Ndabona Jean Jacques na Professeur Lorien Uwizeyimana. Mbore sinakoze za presentation ndende nyine kugira ngo turebe ko twa igihe cyaba kigufi bishoboka kubera ko twatinze gutangira. Nta kibazo icyangombwa ni uko tuza kugira ibiganiro byiza. Ariko nagira ngo mbashimire nk'uko nabivugaga kuba mwatumye tubana twese kuri uyu mugoroba kugira ngo twige ziriya ngingo maze kuvuga ndetse no kugira ngo nanjye ngire icyo mvuga kuri zimwe mu ngingo z'ikiganiro mwagiranye na Professeur Uwizeyimana Lauriane ku itariki ya 9 z'ukwezi kwa 8 muri uyu mwaka. Ikiganiro mwagize ntabwo nari nacyumvise bwa mbere, n'abantu bampamagaye barambwira bati se Professeur Uwizeyimana Lauriane uramuzi? Mbasubiza ko ntamuzi, ko tutarigeze duhura imbona nkubone mu maso ku mubiri, ariko kandi nk'umuntu w'umuprofeseri bidashoboka ko umuntu wari mu Rwanda atari kuba yarumvise izina ry'uwo muprofeseri, ndetse no muri ibi bihe no mu mahanga hano kuko akunda kuvugwa, akunda gutanga n'ibiganiro. Rero si muzi fiziko ku buryo bw'umubiri, ariko mu buryo nk'umuntu ukomeye profeseri ndamwumva igihe cyose. Nti rwose yewe n'amafoto ye hari ubwo nyabona arambwira ati ese hari icyo mupfa? Ndamubwira nti ntacyo twaba dupfa, kuko umuntu mutagize icyo mubonana ku mubiri kandi no mu bitekerezo nta kintu nigeze numva avuga ikinyerekeyeho cyangwa nanjye ngira icyo mvuga. Nzi ko ari mwari, ari profeseri kuva kera na n'ubu, kandi nzi ko atanga ibitekerezo hirya no hino. Arambwira ati oya, ati ubushize yakoze ikiganiro kikwandagaza kivuga ko rwose uri umuntu udashobotse, uri umuntu mu by'ukuri w'umuswa. Ndavuga nti ibyo se ndumva profeseri? Naravuze nti wenda ni ibisanzwe abantu baza bumva mu mavideo no mu magambo y'Abanyarwanda. Ubwa mbere naravuze nti reka mbyihorere, ariko ngezeho ndavuga nti ibyo ari byose, niba ari umuntu ari profeseri bavuga, ntabwo narekeraho, reka njye kumva ikiganiro manze numve de quoi il s'agit. Ikiganiro nagiye ndacyumva d'emblée, nyitangira kugifungura numva koko aramvuze, arakomeza ndetse no mu mpera yaramvuga ku buryo koko nanjye nasanze ari uburyo bwo kwandagaza umuntu bwo kuvuga n'ibintu uko bitari. Nibwo navuze nti byari byose ubwo ari profeseri, reka mbasabe tuzagira icyo tubiganiraho. Ndumva atazabyanga, ni uko umuprofeseri nyemuzira ko ari umuntu ukomeye cyane, ntabwo yakwanga gusubira mu byo twavuganye. Ubwo rero nk'uko wabivugaga, ikiganiro naracyumvise aho yatangiye avuga ngo yitwa Habyarimana, ngo wahora avuga ngo ibintu ngo geopolitike, ati nk'aho yasobanuye ukuntu atagiye ku rugamba cyangwa yarugiyeho ngo abasirikare bagahita biruka birutse imbere. Numva birantunguye, noneho nyuma numva avuga n'ibindi ndabisubiramo uko yagiye abivuga. Ibyo yavuze ko mpora mvuga geopolitike koko nabampatse ibihugu, mu by'ukuri ntiyabeshye, mpora mbivuga rwose, n'ubu ndabivuga, n'ejo nzabivuga, n'ejo bundi. Gusa icyo atavuze ni uko atabivuze uko mbivuga. Impamvu ituma mbivuga ntiyazisobanuye, kandi nyamara mfite ahantu henshi nabyanditse, hari memorandumu twakoze ya partenari intwari, hari ahandi henshi mbivuga mu biganiro byinshi, havuga impamvu ituma mbivuga. Ntabwo ari ibintu
impamvu sinzihimba ni zafe urabona nk'ubu nawe ni umushakashatsi kandi ndakeka ko ibyo mvuga bizi byanze bikunze mu kinyejana cya 14 abazungu baragiye baje hariya muntu usa muri Amerika barahafata bicyo n'abantu bageze kuri miliyoni zingahe bari abasangwa butaka bamaze kubica baza gukenera abandi babakorera barazabaza muri Afrika batwaye abasore n'inkumi benshi bageze kuri za miliyoni na miliyoni abenshi bapfira mu mayira n'abageze mu nzira ndagira ngo tujye duca inzira ngufi yego nanjye nibyo ndaca ngo inzira ngufi niba mwanyemereye ko ngira ibyo mvuga ku byamvuzweho mu ngo nkweretse ako gace k'ikiganiro yavuze kugira ngo nawe agasubiremo yongera kabone ngira ngo byadufasha kumva kurusha uko buri wese yajya yongera gutangira gutyo noneho tukakumvira rimwe twese tukavuga ibyo twabonye reka nze nkabashyiriho ni kagufi cyane nawe wagashyizemo na mbere simba mvuze byinshi ariko rero ntago birarenga inkombe reka nkabereke ibyo bibazo twibaza wabigisobanuye ute ko abantu bari ku butegetsi bw'igihe batashoboye gukumira biriya bintu ni ibintu byari bimaze imyaka myinshi bitekerezwa perezida wariho Habyarimana Juvenal icyo gihe bahajyaga bimubaza abanyamakuru batandukanye nawe akagira ibyo bivugaho uzi ko bajya bamushinja ngo yavuze ngo u Rwanda ngo ruruzuye mu kirahuri iki ngo cyuzuye amazi ngo yisize umutonyi umwe ngo araseseka ibyo bintu kuki ariyo soko y'ibibazo tugeze turimo kuki bitakumiriwe umwuka wari uhari wari umeze ute mubajije ikibazo kirekire kigari muri rusange ariko ntabwo umuhanga aba ari umuhanga utazi ubwenge ashima ubwe umva nirumva icyo kibazo ni kirekire kuko nk'uko ubivuze harimo ibibazo byinshi ariko ni ukugerageza guhita mu bimwe urumva nitwabivuga byose bimwe umuntu akakihuta ibindi akaba yabitindaho aricyo manje ariko kuvuga mbere ya byose nuko hari abantu uzumva nk'uwitwa Habyarimana buri gihe iyo numvise avuga abavuga ngo ibyatubayeho ni ukubera agashaka buhake yavuga nti ese gashaka buhake none se abanyamerika ntibarwanye muri Cuba bikabananira abanyamerika se ntibagiye muri Vietnam bikabananira gashaka buhake se nindi uratekereza se ko buriya abafaransa bo atari gashaka buhake ubwo rero icyo gihe ndatekereza nti ahubwo yaba Habyarimana uriya ibirindiro yategekaga hariya mu Mutara hanyuma abasirikare bagakwira imishwaro nari ntegereje ko yavuga ati abagashaka bake yatanze kuvuga ni Habyarimana General Habyarimana Emmanuel je muzi ari komanda ibigwi yagize bituma aba General Simbi ngo binyibutsa ntuze nigeze guhura na Nsengiyaremye uriya Gismas twahuye gutyo duhurira mu ndege tujya muri Gine yakoreraga ibintu niba ari FAO niba ari iki nanjye ngiye muri izo za universite zaho ngaho naho ndamubwira ntese ariko uzi ko biriya bintu mwakoze urabona aho bitugejeje ngo yewe ngo ntabwo ari twebwe buryaga ngo ni gashaka buhake noneho tamaze ese gashaka buhake ni wagutumye kujya kuvuga ngo bariya abasirikare bari ku rugamba ngo intambara nirangira tuzabajyana guhinga ibishanga igashaka wagutumye se ni wakubwiye ngo ugende wirukane abafaransa ushake ko abafaransa bava mu Rwanda ubwo rero mbabare gato nguciye mu ijambo urashaka kuvuga yuko amagambo nk'ayo ngayo yabamwe mu bayobozi yashoboraga kugira icyo yagize uruhare rukomeye cyane muri ntambara muri iriya ntambara none se wowe urumva tuvuge ugiye ku rugamba urapfa cyangwa urabaho
nuguhe ni kimwe cyangwa ni kimwe azumura gakubwira ngo nuvayo uzajya guhinga ibishanga umva we wasubirayo ubutinge nemeye gupfa nuko ubwo rero nkashaka kuvuga ni premier ministre yari premier ministre nyine bose barabizi yarabivuze ibyo mpimba ukomeye eh ubwo yenda vuga ko yego gashaka bwake arahari hari yatabaye hose hari giye bagashaka bwake batabaye kayibanda ntibamubwiye ngo imihanda yo mu Rwanda yose bayishyiremo kaburimbi ariko bashyire baze banya Jenerali Habyarimana tubaye duhagarikiye aha ngaha umaze kwiyumvira nyine uburyo ya amagambo yabivuzemo twese turayumvise watubwira nyine ibyagukomerekeje ibyakubabaje ibyaguhimbiye nibyo gusa kugira ngo hano ntabwo turi mu rukiko gusa ariko iyo umuntu afite ikintu kimubabaje arakivuga haba hari uwamubabaje tukaba twagisabira imbabazi tukarenzaho yewe bigitangira manze ngusaba imbabazi ku bwa radio urumuri no kuba dukurikiye niba hano kuri radio urumuri hari ikintu cyanyuzeho kikakubabaza kuko mu ngingo mu ntego eshatu zikomeye twebwe hano ziri mu ntego zacu no kutagira uwo twibasira kutagira uwo tubabaza kandi ariko rero abo dutumira iyo wagira uzo wabaza natwe tuba dufite mu ruhari burya nk'abantu nyine banyujwe ibyo bitekerezo ngewe rwose bigitangira radio urumuri tugusabye imbabazi niba byarakubabaje noneho watubwira muri make amagambo tumaze kumva icyo yakubabajeho mbo urakoze cyane Simpunga Louise ntabwo nge mbabazwa n'ukuri iyo umuntu avuze ukuri ntabwo kuza kumbabaza muri natire zanjye muvuze uti Habyarimana atuye mu Busuwisi uti wenda nkuko bavuga ati ntabwo afite akazi keza nkuko yahoze ari ministre cyangwa ari iki tubwirwa yikoreye amakarito ubuvuze ukuri sinakwirwa mvuga ngo ubivuge uko bitari ariko ikibi nuko umuntu avuga ibintu akabigoreka kandi ubona ko abigoreka nkana sindibaza umuntu niba ari umushersheri muri za geopolitiki kandi koko nge sindihakana ni professeur arazi neza ko gashaka buhake kuva mu myaka amajana n'amajana bari abazungu bo mu Buraya nkuko bivugaga bagiye muri Amerika bakishaho abantu bakabarimbura bakabasimbura azi neza ko nyuma yaho bafasha abanyafurika bakabigira abacakara abo ni bagashaka buhake azi neza ko mu 1885 bagiye hari Berlin bakagabagabana Afrika bakayizamo bakayikoloniza bakayisahura abantu bagapfa yahuri bagashaka buhake azi neza ko nyuma y'intambara ya 1945 yaranye muri 1945 abanyamerika batsinze intambara n'abongereza n'abashinwa n'abarusiya bavuze bati bari abanyaburaya batsinzwe tugomba kubasimbura tugafata biriya bihugu ndore ko n'inganda zabo zari zimaze gutera gukomera cyane bakavuga ati noneho tukajya gushaka amabuye y'agaciro n'ibindi byose kawucu n'ibindi muri biriya bihugu byose ibyo ngibyo barabikoze baragabagabana bitwajije imbunda baza muri Afurika uzi ko no mu Rwanda ubwaho umwami Rwabugiri yavuze ati bari abantu bafite imbunda intwaro zirasa umuriro ati nta kundi twabageze ibyo byose byabayeho ni bagashaka buhake nta muntu utabizi cyane cyane abashakashatsi azi neza ko nyuma muri conseil de muri Loni bashyizeho conseil de tutelle kugira ngo ikore decolonisation rapide ndavuga vuba vuba nkuko mwanguye kwigira igitoya noneho iyo decolonisation basabaga abanyamerika n'abarusiya n'abashinwa n'abandi ntabwo ari uko bari bakunze Afurika cyangwa ibindi bihugu byose byari bikoronijwe kwari ukugira ngo bari abazungu b'i Buraya abafaransa abongereza abadage abaholandi abaportugali abaespanyol bave muri izo koloni noneho babasimbura ibyo ngibyo byarabaye koko za independence ziraba ariko ntibari bagamije ko haba independence ngo zishimishe abenegihugu mu bihugu bikoronijwe
bari bagamije kubasimbura ariko bagafata politike nsha strategies zindi zo gukoresha abene gihugu bamwe na bamwe bizeho neza ibyo murambisobanura kandi nabandi barabisobanura niko byagize baraza baja mu bihugu byose byo mu Afrika niho abareka bariho nguma bateza intambara muri Angola bateza intambara muri muri Zimbabwe bateza intambara muri Namibia bateza intambara muri Sudani kugera naho bagire mu biyaga bigari bashaka gusimbura bagashaka buhake b'abazungu bari bahari niyo ntambara yabayeho n'ubu niyiriho muri ari iwacu mu karere k'ibiyaga bigari baragiye barukurita abantu kuko ubuganda hari bari Dar es Salaam bavuye ku Rwanda muri za Mozambique b'abanyarwanda na Museveni bategura intambara yo gutera iwacu niko byagenze ntabwo ndi kubihimba si samaranga mutima ibimenyetso birahari facts zirahari niko byagenze kandi nibyo mvuga nta kindi nzo mvuga sinza mpimba bavuga facts uko zagenze baduteza intambara amakosa yagiye abaho ya politique interne aho ngaho byinshi yavuze mbihuje nawe ndabyemera koko abanyarwanda abanyapolitiki batumye habaho ibice bari abanyapolitiki yavuze bapfuye muri Repubulika ya mbere nanjye rwose ni ikosa ndabyemera kandi ni na bibi ibyo byo yavuze ukuri nanjye ndabyemera nifatanyije nabo ariko niyo bitabaho bamatse ibihugu bari gushaka ubundi buryo nka buriya bashatse bagakora ibyo bakora ntabwo byari kubuza yaravuze ati Kayibanda yarabyanze niba yarabyanze naha byari marere baramubwira naho arabyanze ariko bashatse acte finale barayikora ibyo ngiye bizo analyse mba nkora mvuga kuri bampatsa ibihugu ni analyse resume ko ndi kuvugana ndi gusubiza professeur yaravuga ati hari abasirikare mu bato ya Eritrea yari mu Rwanda ya Ethiopia yari mu Rwanda yarazamwe nabandi na barabizi uko yaje ariko nyuma kubera umuntu runaka agashaka kuvuga ko ibyo avuga ari ridicule bo icyo nyicyo rero ni kimwe navuze biri yavuga ngo bya Vietnam na Cuba intambara yo muri Cuba iri muri urwo rwego abafaransa nibo bategeka bakuze intambara ya nyuma hariya n'aba espanyol barwana n'abantu bo muri icyo gihugu bafashwe na Amerika abafaransa baza gutsindwa mu by'ukuri baragenda ariko birangiye nyuma y'intambara ya kabiri haboneka abarusiya nabo bashaka zone d'influence zegeranye hariya muri zera za Karayibe baza guhangana n'abanyamerika uzi muri 60 umwaka 1961 bari bagiye gukora n'intambara y'isi hagati y'abanyamerika na Union Sovietique ibyo byabayeho ni fait ntabwo ari uguhimba himba kuvuga rero ngo Cuba ngo batsinze ngo abanyamerika ngo baragenda ibyo ni ukwirengagiza ukuri kandi ibyo si byiza ku muntu w'umushakashatsi cyane cyane mu professeur ukomeye ibyo rero ntabwo batsinzwe abakiba ntibatsinze abanyamerika habaye imyumvikano hagati y'abariya biriya bihugu byampatse ibihugu bikomeye na n'ubu kandi icyo kibazo kiracyahari muri Vietnam naho nuko baragiye abafaransa buriya yari koloni ya France ivuyeho bashaka kugira ngo abanyamerika bashaka kuhafata ariko abashinwa bafashijwe n'abarusiya n'iki barati no bacamo ikira gihugu bice bibiri inyuma babonye intambara ikomeye cyane kuko abanyamerika bari bafite n'izindi ntambara hirya no hino baravuga ati mudufashe twebwe tugume muri Korea barumvikana hagati yabo ni hagati y'abarusiya Union Sovietique icyo gihe kera ubu akaba ari Rusiya barumvikanye ibyo ngibyo ntibampatse ibihugu ntabwo rero wapfa kufata d'une façon simpliste ngo uvuye ngo ngaba Vietnam ngo batsinze abanyamerika ngo ba Vietnam ngo batsinze muri ngo bakibe ngo batsinze abanyamerika uhirengagije la configuration géopolitique y'icyo gihe nuko byagenze ibyo bintu ni barwaniye muri Angola par nous interposer barwaniye muri Zambia muri Namibia ibihugu barabizambaguza bagera ni wacu baraza ku buryo basinyiza ko rudarusha ariko bazi ko zanakomeza ibyo yabivuzeho ukuri koko avuga ati bizira zakora ukwari urwitwazo ariko bari bazi ko bazakomeza iyo yavuze ibyo nibyo nanjye ndabigarukaho ariko ntabwo navugaga géopolitique cyangwa les puissances géopolitiques ari upfa kubivuga gusa nuko mfite le fact nibyabaye kandi n'ubu bikiwe icyo ngicyo ngiye ku mateka azwi
noneho rero ibiriya nyira aho ngaho wende ubari buze kumbwira niba nibeshye birashoboka ubwo arongera mwira ariko noneho tujye kuri ibiriya by'intambara yavuze ngo nari nkwiye kuba naragiye ngo mu mutara ubundi ikibazo nka kiriya cya tactique cya organisation opération militaire nuko mbona ari professeur nkavuga nti nawe yabyumva ariko ni ikibazo sacré intambara iba hariya mu mutara inshuro zose nari impare je sais comment ibintu ça s'est déroulé ariko ndavuga iyo mu mutara ya nyuma ya indi yavusemo na nkundiye ngo twanganaga urunuka icya mbere d'emblée ndagira ngo mbwire professeur Uwizeyimana Laurien ko ntigeze na rimwe nangana na nkundiye ntacyo twapfaga nkundiye twahuriye muri SM tubana neza twabaga no muri ikipe ya sport ya athletisme hamwe tubana neza mvuye muri turangije njya muri police militaire mu muhima nawe ari muri ship tubana neza nta kibazo twagiranye mvayo njya muri eso mva muri eso njya muri bata yo commando Ruhengeri mvayo njya muri centre d'instruction njya muri sa bata yo Huye za para commando nzunguruke hose nkundiye twarahuraga yari enemy kugeza igihe musangiye mu mutara mu kwezi kwa gatatu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane musangayo anyakira neza ariko mu by'ukuri yari periode y'intambara yari periode ikomeye nk'uko yabivuze neza ati intwaro bari barazifunze ba daleri muri nini byose ibyo yavuze izo detaye yavuze zose nizo nsanga bakora les actions de ibyo bita patrouille de combat zidashira barashe indege ya perezida Habyarimana mu by'ukuri twe turi mu ntambara kandi tuyidirije neza igihe cyose nagezeyo nagiye nsimbura mugaragu nanjye mfata releve turwana iyo ntambara neza ku buryo bwose bushoboka noneho indege ya perezida Habyarimana imaze kuraswa vers le 7 le 8 yaravuze ngo bateye ngo nkundi yadahari nkundi yagiye i Kigali rimwe mu nama le 7 nta nubwo yarayiyo yahise agaruka aza kuduha kutubwira uko byifashe ati batangiye kwica abanzamurambaho n'abandi banyapolitiki ariko ubwo turi ku mababa bukera rero wite nibwo bateye none ibitero byabo ndisimusiga nawe yarabyivuga ati byarimo ba Ethiopia n'abakibose ibyo bitero babiteye ngewe nabaganya gatare muri kije avance nari kuri tere kuvuga ngo yabaye naragiye nari impari ntabwo nari ari yabaye nari impari twari dufite amabateyo atatu imwe yabaga muvumba kuri komine iyo sekiteri muvumba indi bijya gatare indi bikagitumba nayo ukora atatu intambara ibaye eta major iratubwira ngo imibatayo yari kumuvumba ngo nije i Kigali kuko i Kigali ngo byari byakomeye uri imagine batayo iri en contact turagura tese ni en contact ikagenda ko harabi cyuho baba bati ntabwo ibyo aho ngaho ntabwo ari aho babaje buhababaje Kigali capital ntabwo twari kudiskita na eta major ubwo yari ifite uko yabyiza iragenda dukora uko dushoboye twakoze icyo bita manevre retardatrice kugira ngo abaturage n'abantu bose bavakiye ko twabonaga ko tutagishobora gutona aho hantu n'amasasu cyane cyane ko aramaje kuba make tubikora neza nta musirikare wakwiriye umushwaro n'umwe twagiye dukora tactique nk'uko igisirikare kibiteganya kandi nk'uko les zones d'opération zibiteganya turinda tugera i Kayonza abantu basubiye inyuma mbere yacu deja n'abari kose kuvuga ko babandwanye nabi naho muri secteur obse yabyumva bagize nabi ikibazo nk'icyo twagize probablement baterwa n'amabateo menshi babura n'amasasu nabo basubira inyuma ariko basubira inyuma mbere yacu ndashaka kuvuga yuko aho hantu habaye icyuho ubundi sinagombaga no kubivuga ibyo bintu ni uko abantu bakunda guhora babivuga kandi bazi neza ko atari byo ubu ngubu abantu bagize intambara hariho serubuga baracyahara ariko nawe yari yagiye muri retraite ariko hari abantu benshi nkabiza ubungu malerezuma nawe arafunze bazi neza uko byagenze nta kosa na rimwe twigeze dukora kuri iyo ntambara twayikoze uko biteganyijwe dukora manevre retardatrice n'abaturage twari dufite iyo bato yoragiye na minuwari hari kompanyi yayo nayo iragenda tekereza rero abantu bagenda baje i Kigali natwe dusigara aho duhanganye n'ababakurikiye ahubwo ni ibitangaza twakoze kugira ngo tujyane n'abaturage bose bambukiye muri Tanzania ari ibihumbi magana arindwi tujyane nabo tuvanze ibyo bintu rero abantu benshi bakunda kutabivuga bakavuga ibyo biboneye nagira ngo mbwire professeur Laurien
uwizeye imana ko rwose akazi twakoze aho hantu ahubwo gakwiriye imidari mu by'ukuri nkundi twagakoranye neza kuva icyo gihe kurengeza igihe twagereye Kayonza akazi kagenze neza nk'uko biteganyijwe n'amategeko bazaza nyiri umuntu wemeza ko akazi twakoze aho mutara katabaye neza katagenze uko twabikoraga na moye nke twari dufite niyo bateyori igiye na minuhari yari igiye n'amasasu yari make ndakwibutsa yuko mu kwezi kwa 10 mirongo icye igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda iriya segiteri yonyine kugira ngo inkotanyi zisubire inyuma kandi zari nkeya pa raporo yuko zaje muri 1994 hari amu batayo hari batayo komando ya centre d'entraînement mu bigogwe hari batayo ruhengeri hari batayo huye hari escadron batayo de reconnaissance na mablende hari numvise avuga pilote major kajya nivuga hari escadron de d'aviation byose ibyo bintu byarwanye hariya kuri axe gusa ya kagitumba nanjye nari impari nubwo waje kumfunga nyuma Ruvenseti kubera ibintu by'akaduruva Ruvenseti October ariko noneho tekereza ko icyo gihe ntabwo batayo reconnaissance yahaje nta ndege nimwe yakandagiye nta kina kimwe hariya mu butayu bwo mu mutara twaragerageje twakoze ibyo twari gukora umuntu rero numva byinterpreta nk'umuntu wigabirira hariya mu mutara ngo ngongo yirutse ariko nari kwiruka imbere y'abasirikare ko nari Nyagatare nari kunyura kuri nkundi wari Gabiro ariho ari gutegekera kamunyuraho niruka noneho yari kumbaza ati sugiye ibyo nyibyo ni ibintu ni fantasme abantu bivugira ndakeka yuko abantu bagomba kuza bareka kuvuga ibintu nk'ibyo baze bagende babaze babigiyemo vuga ngo nangana na nkundiye sinigeze nangana na nkundiye sinzi niba ari umugore wa Genevieve wabimubwiye sinzi aho yabikuye umugore waba hariya yaje no mu mutara kutureba turiyo ahantu abikura simpazi aze kuhatubwira noneho icyo kiganiro nacyo tuzagikore kuri uwo muntu amubwiye ko nanga abantu kandi ko navuye mu mutara ngo niruka ngo nkasigaye abasirikare icyo ni kimwe donc ibyo bintu ntabwo ari byo sinangana na nkundiye ntabwo nigeze mva mu mutara ku buryo desordonne nta n'umusirikare wavuye ku buryo desordonne bashyiraho umuntu umwe mu general rwose twi noneho rero hari n'akantu ngira ngo mvuge kamwe mu kuri biriya yavuze kuri Musengere Sengere mye ngo yaravuze ngo nawe yaravuze ngo nibampasi igihugu ibyo yavuze ngiye ndumva Sengere mye mbishyize muri context yabivuzemo yaravuze ukuri ndetse no kuba yaravuze ngo abasirikare bazajye mu bishanga nyuma barasinye amasezerano ya Arusha yavuze ukuri kuko n'ubundi umusirikare icyo barwanira ni ubutaka bw'igihugu natwe niko twabivugaga na n'ubu niko tubivuga ahubwo ikibazo ni uko umusirikare batabumuha umusirikare wavuga ati intambara irarangiye agiye kubituze noneho muzafata ibishanga mu bitunganye abanyarwanda bose n'abana b'abangofero b'abaturage twese wari kugera se ngo umusirikare akore iki nyuma intambara ihagaze byari kuba ari demagoji kujya kuvuga ibindi bitari byo wari kugira imana akabona ubwo butaka uriya premier ministre Nsengere no nyirango ni veterineri cyangwa agronome muri kimwe muri ibyo yabaye mu maproje agricole nayo ubworozi menshi azi neza akamaro k'ubutaka azi akamaro k'ibishanga yabaye muri ofapamu yabonye ukuntu ibishanga na derivamu byabyaye umusaruro ukazamura igihugu kubera avuze ibyo bintu rero inofapa ko abantu bazabishyira babifata a la legere abasirikare aho nabaye hose numvise avuga ngo yumvise ngo ko nari komanda ngo yarazi ko nari komanda gusa ngo hanyuma ngo imihigo ngo nagize ngo yo kuba jenerali ngo ntayizi ni ngombwa ntabwo abizi paske si wampaga amapeti nayo niryo rya komanda ntabwo ari ipeti ryoroshye nubwo numvaga abivuga bidenigra kuva kuri nagiye muri SM mvuye kuri universite muri IPN hariya muri IPN ndiga muri math physique nari mfite amanota ahagije nadesize kuvayo ndagenda njya muri corps d'officier muri SM ndahiga ndarangiza nkorera amanota yanjye ndayabona nkorera ibyo nkora byose njya mu Muhima nk'uko nabivuga muri yari limited elite usanga iyo bagosora twabanye neza ntubu arahari umuntu yabimubaza mvayo njya muri eso nyakwigendera Rwigamba yarapfuye twabanye neza na Mpozimbizi mvayo njya mu Ruhengeri Muberuka arahari twabanye neza yewe yasimbuwe na Ntuza na Nsenyumva na Toro twabanye neza ibindi bibazo byabaye mu Ruhengeri ni ibibazo d'ordretique nahuye nabyo aho ngaho nawe kandi arabizi yabayeho nzi ko abizi kuko yanivugiye ko yabayeho nuko byagiye bigenda noneho rero mvayo njya muri batayo huye nabo benye na munyengango twabanye neza
mvayo njya muri bateo para komando nasanze komanda kari bagosora n'ubundi tubana neza ntabwo rero nigeze mbana nabi n'aba ofisier ngo ntangare n'abantu ntibibaho ibyo bintu amapeti rero nagiye njabona uko nayakoreye intambara yarangiye njya gusubira mu gisirikare ndi major sinzi n'igitubiyo bya major byatabivuga atabivuze ndumva ko yakurikiranaga ibyaje muri leta ya Habyarimana navuye mu ndi major nsubiye hariye nakomeje nge sinkorera abantu nkorera leta y'u Rwanda nibyo nasinyiye ntabwo nigeze nsinyira gukorera runaka cyangwa runaka amapeti nayo nayabonye ku buryo leta ariyo yampaga leta colonel general byose kubera akazi nakoze nibwo bakagame bavuga biriya bavuga ntibazavuga ko ntakoze akazi kanjye neza uko nagomba kugakora rero professeur Lorien Uwizeyimana niba arashaka kumenya iby'ubuzima bwanjye yari kubikurikirana neza ariko ntavuye avec denigrement ngo muzi ngo ari komando komando ari gara ryo ni ipeti rikomeye wari koreye wari ari koreye niba wari kuguma kuri iryo gusa ryari rihagije ntabwo naribonye narabyigiye muri SM muri za ecole de guerre numvise nahavuga ndashigiye ariyo nari impare kuva muri 97 kugera muri 90 niho narangije nari hariya ahantu ntabyo ari ibintu nawugiye ngira mfifika ni ibintu nakoreze ku mugaragaro nkora amapeti yanjye ku mugaragaro kuva naba umusirikare kuva n'ubundi hano mu buhungiro ibyo nakoze byose n'amashuri nize nayize ku mugaragaro ntacyo mfifikamo na kimwe ntabwo rero professeur Lauriani afite ni nkuko nge nta denigre baramwe muri professeur nge sinzi uko yabaye professeur ariko ndebe erega nshobora kuba ntari we yewe wasanga wasangana umva wavuze bihagije reka mvugiye kuko ntabwo ngawe asoze ijambo narizi ntabwo tabwanzanye hano kugira ngo ujye kumva ntabwo rero ibyo rero ntabwo mbishubije reka tugusubize wikwiharira twahari twahari natwe natwe twasubiza Nturi buze kuboneka n'umuta mu ijambo reka arangize ijambo urumva ni ingeso mbi ingeso yo guca abantu urarangiza ryari koko urarangiza kuko gusaba ndagusubiza jyewe rasa ku ntego professeur Lorien ndagusubiza use kusubiza kandi nusubiza ntacyo mvuga ndacyeka nkumve nawe oya yerekeraho rero nawe wikwiha ijambo ridashira kuko buriya kuko nijye uri kuyobora ikiganiro buriya nijyewe muvuga nimbanzanye kuza kumva umuntu avuze ngo arababaye ibyo ndabyishinje ibyo mu nshinje ndabyiyemeje iyo umuntu ambwiye ati ndababaye ndamwumva niba ari wenda ko nabaye umurezi bikaba kuba barabitwigishije nanjye bikanjyamo nkaba n'umubyeyi n'umubyeyi ndanoza nimba ashaka kurira ndababaye rire ariko ibintu ni ukuvuga uti uretse asoze rwose ibyo mu binyemerere asoze ko yo komeza kuvuga ayo musabye nayo ko akoresha umunota umwe rwose agasoza nta munota umwe ntaki mureke mvuge ibyo ngomba kuvuga ntabwo ndavuga kubera ko Loriana atabishaka yavuze umunsi wose mvuga ntabwo ndamubujije ntabwo rero navuze gusa navuze byinshi ntabwo rero navuze gusa oya hano iki kiganiro tugiye kugira no kwishyira ahubwo yo kujya niko aroyi ni ibyo tuvuga gusa ntabwo turumva generali cyangwa bavuga ko twakwimye ijambo cyangwa twakuniganye ijambo twaguteze amatwi ariko n'abandi bagomba kugira icyo bavuga niyo mpamvu tuvuga tuti kandi twagize n'ibibazo byo gutangira niyo mpamvu twavuga tuti umuntu ahina amagambo akababaro kawe ibyo yavuze twabyumvise rwose soza noneho mu kiganiro ugomba kumenya ko liberté académique nibyo bahora bavuga muri za université yo bari bigomba kubahirizwa nonye rero niba yarafashe umunsi akamvugaho atanambajije
habandi gusubiza ku byo yavuze agomba gucisha make akavuga ncisha make ese urajya ngo uracyari general ubu erega ubu ngubu nuko rwose hano n'iyo we ikiganiro ndaje ngubibutse ko mfite n'ubushobozi bwo kuzimya mikoro y'umuntu ariko ntabwo sinshobora kubikora kubera ko nubuga buri wese ahubwo tumusabe asoze ntitumucemo nanone tubungira kumucamo biratuma uwo munota wo gusoza n'ubundi uri bwongeye kuba muremure uyagaritse se byago cy'ibirimo asoze bo yenuva professeur Loriana akwiye gutekana akumva ibyo abandi bavuga nabyo bintu iyo ako kamenyero iyo ngeso yo kugushaka kuvuga ko yavuze byarangiye ko abandi badashobora kuvuga kandi ariko agenda asuzugura abantu hirya no hino ba premier ministre nta navuga ati umuntu yabaye premier ministre ba ndibwami sinabagezeho ibintu yavuze kuri ndibwami bitari nabyo abesha ngo yakoraga muri leta y'amajoro atarigeze ahakora n'ibindi byinshi avuga ngo president Habyarimana ngo na Musenyeri ngo akabyemeza kandi ni umuntu mukuru w'umuprofeseur ngo bavuze ngo Musenyeri uriya wari ikunyundo ngo yavuze ibi n'ibi ngo byo kwica abantu ibintu nk'ibyo bitabigira ikimenyetso na kimwe ibintu nk'ibyo umuntu witwa professeur agomba kubicikaho kuko si byiza abavuga ibintu bitari byo kandi mu mahame akomeje vongo ndi bwami ngo arazi stock zahita ntigeze akora muri leta y'amajoro yabuze ukuntu bikora ubushakashatsi imunga reka twumve ni muri ibyo kandi nawe umva ariko mbere y'ijambo ndagira ngo muhe iminota mubwire ko muhaye iminota nta minota umuha umva bya byose byakabije agomba general Aloyse yewe ndagira ngo mbwire General Habyarimana cyangwa se Dr Habyarimana ko numvise ikiganiro cya Professeur Laurier Uwizeyimana nge ntanazi mu Rwanda numvise ariko naragikurikiye cyose ndakirangiza ndanagikunda kubera ko ibyo yavuze hari ibyo nemera hari n'ibyo yavuze ku moko ndetse yo mu karere k'Ubushiru nge nkomokamo n'ubwoko bw'abantu yenda byo ndavuga naramwandikiye mbigucishijeho ndavuga ko nakwifuza yenda ko twazabiganiraho yenda utuntu dutoya tuzabiganiraho Jean-Jacques Bosco reka tubanze duhe uburenganzira ibyo generali avuga uburenganzira w'Imana arawuyane ibyo generali avuga uyu mugabo Bosco we arakora hano ni gutanga amagambo mureke nyatanye uratangana ijambo ari umuntu umwe nose utumaze iminota ingahore iminota tumaze reka rero noneho ndi guhe niba urishaka nawe ugira icyo uvuga ku magambo yababaje generali Habyarimana Emmanuel yavuga ko bafite amadiplome bize universite bazi kuvuga mu gihe gitoya ibintu byumvikana wavuze ibintu byinshi kandi kuri nge ntacyo wavuze Bosco reka Professeur Uwizeyimana reka hari ikintu ibintu byinshi numvise cyane ibyerekeye amateka aturikiranye urabicurikiranya kuko utabizi uravuga ibyo yarabivuze njye sinibaze igituma nongera kubyumva nuko rero ubwo nyine reka se nyine uyu mugabo Lorian ibintu yarabivuze mureke ndangize ibyanjye aze kuvuga ibye oya ushobora kwiharira ijambo monje ntabwo ushobora kwiharira ijambo twagwaye umwanya wacu kuvugiramo ubona ari nka koalisiyo bakoze ni wowe utangiye kubavugiramo ikindi rero mubwe ni uko batanaziranye azi Professeur Uwizeyimana Lauriane namubwiye yuko ikiganiro na Jean-Jacques Bosco ambaza
ibyo ndabivuga ahari uri cyandagize udanjaje gusubira mu wahi niba ari ku rutumwe murangize wavuze nimara bavuga ibyo bashaka wakangije moje nari wawurangije reka duwe narangije ko nibatumye murangiza No, niba ari ibyo ngaho muramuke ntabwo sinabona uko mbigira oya ubwo utinya urugamba utinya urugamba uramuke uramuke urugamba kiriho kandi amagambo uramuke muri kwiyakira ntaho njya kuko muri kuganira uvuga kandi no urugamba genda ntaho ngiye nimutangira kwiha amagambo aho ngaho tugira ikiganiro oya gutangira kwiha amagambo yewe nibyo basezera kugeza n'ejo nzaba ndaha reka tuvuge rero natwe duhe ijambo tukubwiye icyo gutekerezaho umuntu nahaye ijambo hano amagambo sinjye uyatanga ntabwo ari uyatanga n'uri kuyatanga ntimuri kwemera uko yatanga none se muramureka avuge none se aravuga iki ko nari nakarangije gusobanura warangije oya witwa Boss niba ari Jean Jacques d'ailleurs cyambere sinari nzi ni uko zano muri iki kiganiro icya kabiri yajemo ari kuntuza aha ariko ni jyewe umunyamakuru turi kuri radio ubundi twagomye no kuzana n'abanyarwanda benshi n'abandi bakaza bakaganira ntabwo hano uwo mugabo w'umunyapolisi uvuga ko atemera ko abantu ashaka kubwira ibintu bya ariko wowe Jean Jacques ibyo uvuga wowe ibyo uvuga wari kubona ijambo ryawe ukavuga ibyo by'akazi ukabuza ushaka kugira ariko ukareka abandi bakavuga nabo niko uri aravuga iki ubwo urumva ko uri muhanda ntabwo turi mu muhanda icyakubabaje nuko tukubwira ibintu biri byo kandi ukaba ibyo uvuga wowe nta fact nimwe ubiha ushyiraho ibiro wavuze byose nta kintu cy'ukuri kirimo ntacyo ndagira ngo ndagira ngo mbabwire yuko nimudakurikiza guheruye ubu ngubu nimudakurikiza uburyo ndi gutanga amagambo nta muntu nigeze ngira icyo mungoraho nimutabikurikiza ngenda basezerera muzi ko hano muri ari igihe wabatumiye tubwire plan muzi ko nubashye buri wese tubwire plan uko bigeze ayimaro tubikurikiza ariko ndagira ngo Professeur Uwizeyimana Dauriani avuge muri make n'umuhanga n'umuntu Professeur ntabwo nzi ko abisaba abanyeshuri be ntabwo yabibasaba n'abatabishoboye rwose ageze ibyo afite avuga ku byo General Habyarimana Emmanuel yavuze abishyire mu magambo make noneho dukomeze ikiganiro abanyarwanda bakeneye kuko ibi ibyo guterana amagambo abanyarwanda ntabwo babikeneye rwose kandi kuri radiyo urumuri natwe ntabwo biba mu mico yacu ariko dutanga amagambo buri wese akinigura Professeur Uwizeyimana Dauriani yewe icyo nshaka kuvuga bwa mbere ni uko numvise muvuga ko ngo nawe ariko mu muhimbiro minota tumenye iyo ariyo bityo muri iyo minota turongeraho iyi ngiyi umurogoye oya umva ikintu nshaka kubanza kuvuga ni uko umuntu w'umushakashatsi numvise muvuga ko nawe ari umushakashatsi mfite uruhushya rwo kwibeshya yewe n'ubushakashatsi mfite uruhushya rwo kuba nakwibeshya uruhushya ntafite ni urwo kubeshya wumva nimba mvuze ikintu nibeshya ntabwo ari icyaha na busa kuko bitameze gutyo ntawashakashaka kuko gushakashaka ni ukuvuga uti ngewe ndabona igisubizo ari kiriya none ukajya kureba niba icyo gisubizo ari cyo cyangwa atari cyo nuko rero nshobora kwibeshya narabyemeye nabyemeje nabisubiyemo kenshi ubundi kandi ikindi cya kabiri nongeraho nuko avuze Habyarimana agiye mu bintu by'amateka ya kera ibyinshi ntabwo ari byo aribeshya aha ngaha aribeshya hariya bavuga mu kinyejana cya 14 kinyejana cya 14 ubwo ni ukuvuga 1300 na kangahe abazungu bageze muri amerika 1492 ni ukuvuga ikinyejana cya 15 ubwo hari byinshi ayo mateka ya kure
mu bitabo no tuvuge amateka ya hafi kandi areba u Rwanda yo ku Rwanda areba abanyafrika areba birabura areba iki bose tube tuyageze ku ruhande tuyarekere mu bitabo ndabyumva rwose kuko urabona yavuze byinshi kerekiye byo by'amateka nagira ngo banze kubabwira ko ibyinshi atari byo tubisubiyemo nakwera ukuntu yavuze byinshi bidafite aho bihuriye noneho rero urabona icyamubabaje cyane nuko navuze ibyerekeye iby'intambara muri 1994 bon icyo gihe aravuga ati ndi ibwami ntabwo ari muri leta majoro nibyo koko ntabwo ari muri leta majoro nange na urazi twebwe civile ahubwo twibeshya tukafata leta majoro nkanuze nka bo ariko ibyo azi kuko agomba kuba bizi nuko ndi ibwami urabona barahunze bajya igitaramo ndi ibwami ni wasigaye mukuru leta majoro ari leta majoro zombi zamuhaga raporo none agafata inzira akajya igitaramo akabishyira ministre donc urumva rebye none se leta majoro niye gura amasasu ibyo byose yarabizi kandi ibyo navuze ntabwo mbihimba nashobora no kuguha aho wabisoma urumva bon ariko ndemeye ko navuze ko ari muri leta majoro kandi yari muri minadef ibyo nibyo hari n'utundi tuntu nshobora kuba naribeshye buriya jean jacques arabizi ko ari umuharabwo nshobora kuba navuze ntibagosora n'umuzirankende atari byo ibyo birashoboka ariko icyangombwa si icyo suko uyu muntu ara icyangombwa nuko ibyo navugaga shema yabyo ariyo ndabona muri twa detail nashobora kwibeshya rwose kandi ndabyemera ntidabwiye ko mu bushakashatsi mfite uruhushya rwo kwibeshya ahubwo ni nk'itegeko ariko nkareba niba nibeshye niba mbwiye uti ibi si byo nkabihindura kuko niko ubumenyi bugenda bwiyongera bon ubwo uravuga uti hari ibintu byinshi byo mu ntuzi rwose navuga nasubira byo mu mateka avuga ibintu bitari byo bufaransa muri Cuba bwagiye muri Cuba ryari bufaransa ntabwo ugeze bugira muri Cuba na rimwe nuko ni byinshi nabisubiramo nkakwereka ko atari byo bo mento ntabwo aricyo kibazo ikibazo ni icyerekeye biriya byabaye muri 1994 hari ibintu byinshi yavuze noneho rero namuvuzeho koko kuko nari mfite information y'icyaryo mu kinyarwanda nari mfite amakuru ahavuga ko Habyarimana kuva ntabwo yigeze asubira muri leta majoro uziko ubundi iyo batayitsinzwe zirasubira inyuma hanyuma ukagenda ukereka tamaje uti twatsinze ariko dore abasigaye ngaho ntiyigeze ajyana n'abasirikare be ahubwo ngo yagiye ibyo numvise bavuga ko yagiye ngo kuvura abantu aho ngaho mu ntuzi bo ibyo byose ntabwo mvuga ko ari byo kuko ntari imari ariko nabibwiwe na biriya byantuza bya Musenyeri bigira umwami nabivuze mvuga ko ari hipoteze ntabwo nigeze mvuga ko ari byo uzamuhiye azi icyo kiganiro ni hipoteze buriya ari muri hipoteze iyo ukora doktora numvise muvuga ko ngo yayikoze ushaka za hipoteze zose ukagira izo uhitamo ukajya kureba niba ari zo ntabwo ndabona umwanya cyangwa se no kubikora biranagoye kureba nimba iyo hipoteze ariyo cyangwa atari yo ariko ntabwo nigeze mvuga ko ari byo nanabisubiyemo rwose byarantangaje kumenya niba ari byo cyangwa atari byo ibyo ntabwo nabikoze bo noneho mu ntuze rero buriya muri 1994 abasoda barahunze baragenda bagera i Kayonza ubwo uwitwa Nkuriye Kubona yari ari Rusumo niwe waje abo bahunze bose aragerageza kubashyira hamwe barajyana muri za Sake ahashyira ibirindiro noneho batayo imwe yitwa Muvumba iyo bavuga ngo yagiye i Kigali ivuye aho ngaho
muntuze hariya buri mu bugesera umva ubwo rero ahubwo ibyiza nuko yakwandika yandike cyakora hari ikintu ngo yakoze ko ntacyumvise ariko sinagisomye naracyumvise bakivuga ndagishaka ndakibura ngo biriya byo byavuga nyine byampatsi bihugu ukuntu abanyamerika ngo batangiye kuva kera bagira ibyo ngo yanditse yanabivuze dawe uravuga ngo ko batanze ese ngo nibikira batanze muzaho na byanditse yavuga ko nyine ngo ntuze byinshi ngo bya matelegramu byo biki yakuye muri leta majoro pa muri leta majoro ari ministre wa defense ako ngako aragakoze hayakoze ibyo ngibyo se bitumara iki yego nyine turamenya ko byamutse ibihugu ariko ntabwo ari byo byangombwa ubundi kandi none se buriya aravuga ko u Rwanda rwasenywe na mpatsi ibihugu cyangwa rwasenywe n'abanyarwanda yego mpatsi ibihugu se zirabura none se buriya abarundi kubanze biriya basinye ejo bundi abarundi ko babyanze se muri 1915 igihe bahita bazana biriya byose ntibagiye nuze se bati tuzareka ukore manda ya gatatu nk'uko ubishaka ariko sinye ibi ngibi Nkurunziza arabyanga kandi ariyamamaza koko nibwo bazanye biriya byanduze nyine byo gutera intunzi mpatsi ibihugu nyine arahari ntabwo mbihakana ariko utamuhaye icyuho ntabwo yagushobora ibyo rwose ndagira ngo tubyumvikaneho naho biriya byandibwa mbyibwami biriya binyora bikoze uzabaze rinzi ne wagiye yigamba ngo iyo ntuza atahaba inkotanyi nizari gutsinda iyo ndibwa amatahaba inkotanyi nizari gutsinda ibyo birazwi ntabwo uhakana ukuri noneho rero uravuga ngo ndabeshye wese nabaye porofeseri narabikoreye nkora habilitation de jeune de recherche nkorera ntuze qualification mu ijambo profeseri Uzeyimana ibyo ntabwo ibyo ndagira ngo tuve muri ibyo turebe ikintu gifitiye abanyarwanda kamaro ndabyumva rwose kiri mu byo yavuze byamubabaje ndagira ngo ufate rwose umunota umwe wo gusoza twakumvise noneho twumve na Jean-Jacques Bosco ntabwo ari byiza ko nawe yakomeza kwicara areba kandi oya nyine nanjye nta bindi mvuga cyane nuko cyo nabanjije n'icyo ngarukaho nuko numva ashobora kuba nibeshya ko n'umushakashatsi mfite uruhushya rwo kwibeshya ushobora kwibeshya pe ukanyereka uti aha waribeshye noneho tubwiye ibyakoze muntuze hariya mu Mutara nsanga bidahura n'ibyo bandi bavuga ubwo rero azandika igitabo avuga ati byagenze gutya nabigenze gutya byagenze gutya hanyuma abasoda bagiye njyaha ko tigeze agira muri leta majoro werekane abo bashinzwe aho bari nzabyemera pe urumva kandi sishaka kugira amagambo katwumve ijambo ni ryawe Jean-Jacques Bosco nawe urasa ku ntego nizere ko wagiye umere mbese nk'uwumvise abagabo babiri bavuga wowe igitekerezo cyawe ni ikihe igikano kimwe umusore w'igituza gihanitse ibyuma rutegesha rwa kamanzi ni nk'uw'amashyengo ngahore mwana wanjye uzaba intwari ndagukunda kandi nkunda u Rwanda niyo mpamvu ngiye kurugutura uzarubera intwari uzaba ingenzi wunganira imanzi uzaba ingenzi wuse ikivi kimena mwana wanjye uzaba intwari ndagukunda kandi nkunda u Rwanda niyo mpamvu ngiye kurugutura